Yesu ashimwe. Mwaramutseho neza nanone. Uyu ni umunsi wa kabiri turimo tukibaza ngo ninde uzatura ku musozi wawe, ninde uzaguma mu ihema ryawe Mana. Zaburi 15 umurongo wa mbere ni zaburi ya Dawidi ngo Uwiteka ninde uzaguma mu ihema ryawe, ninde uzatura ku musozi wawe wera. Mfite ibyiringiro ko wakomeje gusoma iriya mirongo yose yo hepfo kugira ngo wumve bari abantu bahaguma, bari abantu batura ku musozi w'Imana ubutahava. Ku musozi w'Imana tuvuga ni mu kubaho kwayo. Kuko twavuze ku munsi w'ejo, umunezero w'Imana ni ukubana n'abantu, ariko umurimo wa Satani nawe ashyizemo imbaraga no gutandukanya umuntu n'Imana akoresheje ibintu bisa n'ibyoroheje, uko twavuze twakwita kutumviraho gake. Ibintu Satani akoresha kugira ngo agukure kuri uriya musozi wera, kugira ngo agukure mu buturo bw'Imana, kugira ngo agukure muri presence y'Imana, ni ibintu bisa nk'ibidakomeye, ni ibintu twakwita kutumviraho gake. Ese urebye Adamu na Eva ni gakeya basaga nk'abatumvi, ariko byabasohoye ubusabane n'Imana, byabatandukanyije n'Imana mu buryo bwa burundu. Ntabwo batangira urugendo rwo kubana n'Imana. Satani azabazanira ibintu bikomeye byuzuye ubugome, azana utuntu yise duto ariko dufite ingaruka zikomeye zo kumanuka kuri musozi w'Imana wera, zo gusohoka muri ihema ry'Imana, zo gusohoka mu buturo bw'Imana. Mbibutse ko mu buturo bw'Imana ahantu tuvuga si ahantu runaka, si mu rusengero runaka, ni umutima wawe. Kutumvira Imana ho gakeya byatumye umuntu asohoka muri Edeni. Ubu niko byagendekeye abasekuruza bacu. Ubuturo tubanamo n'Imana uyu munsi si ku musozi ufatika, ni mu buturo bw'umutima wawe, nshuti y'Imana. Aha Imana yifuza ko iguma ubutahasohoka, ni mu mutima wawe. Ahubwo Imana igitangazwa nuko dushaka kuyisiga mu nsengero, tukayisiga mu nsengero, tukayisiga ku misozi runaka aho twagiye gusengera, tukayisiga mu byumba by'amasengesho, kandi atariho Imana yakomanze kugira ngo yinjire. Nshuti z'Imana, ibi neza by'Imana byari ukubana n'abantu kuva mu itangiriro kugeza mu byahishuwe. Uzabona mu byahishuwe ijambo nako inkuru za Bibiliya zisa nk'izisoza abantu bongeye kubana n'Imana, Imana ikabakambika ihema ryayo. Ibi neza by'Imana kuva mu itangiriro kugeza mu byahishuwe ni ukubana n'abantu. Rero nshuti y'Imana, Imana igitangazwa nuko wowe wifuza kuyisanga ahantu runaka warangiza ukayisigayo. Ntabwo Imana irimo ikomanga ku rugi rw'icyumba cy'amasengesho, ntabwo Imana irimo imanukira ku musozi w'ibunaka, ntabwo Imana irimo imanukira mu rusengero rw'ibunaka. Ahantu Imana ikomanga ni ku mutima wawe. Ibyahishuwe 3:20 haravuga ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga. Ni urugi rw'umutima wawe nshuti y'Imana. Irifuza kubana nawe ubudasohoka, irifuza kugumana nawe mu buryo buhoraho. Ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi, nzinjira iwe dusangire. Ese gusangira mwumva icyo bivuga? Ni ubusabane, ni ugusabana. Nzinjira iwe dusangire. Bibiliya ijambo ry'Imana yaravuze ngo unyumva agakingura, nzinjira iwe nsangire nawe kandi asangire nanjye. Murumva n'ubusabane bwimbitse. Icyo nicyo Data ashaka. Ntifuza ko musiga kuri ka karago ngo nusohoke ubeho ubuzima bumeze nkaho mutari kumwe. Kuba ku karago ni byiza, kwikingira mu cyumba cy'amasengesho iminsi cyangwa igihe wagiriye ni byiza, kuba mu nzu y'Imana byose ni byiza, ariko nta kiruta ko Imana yatura mu mutima wawe, mukagenda naho ujya hose, mukabana iminsi yose. Ngo unyumva agakingura, nzinjira iwe nsangire nawe kandi asangire nanjye. Ubwo ni ubusabane, nta kindi bivuze. Kristo yakomanze ku rugi rw'umutima wawe. Igihe wamukinguriraga wakijijwe, ntiyifuje kuzongera kuwusohokamo ukundi. Ubuturo bufatika, ubuturo buzima Imana yaturamo, Emmanuel, Imana iri mu bantu, mu mbaraga z'umwuka wera ikaba muri twebwe imbere muri buri muntu ku giti cye. Ni ubu ngubu, ni umutima wawe. Aho urashaka ko mubana iteka. Unongere kandi nkubwire ikindi, nubwo waba waraciriyeho iteka n'abantu, we aragushaka. Kristo yifuza ko mubana byimbitse nubwo waba waraciriyeho iteka n'abantu. Murabizi abantu guca imanza biratworohera, twese turi abantu. Njyewe nkubona mu byaha wenda by'uyu munsi, ariko nyuma y'ukwezi ushobora kwihanuka uri kumwe n'Imana. Yewe nshobora no kumenya kureba ibiri inyuma gusa cyangwa ibyavuzwe n'abantu ntazi byose, ariko Imana izi byose, idahishwa, ntabwo yo iguciraho iteka. Nubwo abantu bose baba baraguciriyeho iteka, nta na rimwe Imana izigera yanga kubana n'umuntu. Imana ihora yifuza kubana n'umuntu, ahubwo umuntu kubera icyaha no gushukwa niwe ujya kure y'Imana, ariko ibyifuzo by'Imana bihora ari ukubana n'umuntu. Iyo turebye mu butumwa bwiza igice cya 19 tuhabona inkuru z'umugabo witwa Zakayo. Ni umugabo wari ufite izina ribi iwabo muri sosiyete cyangwa mu giturage cy'iwabo cyangwa aho babaga. Yari afite izina ritari iry'abakiranutsi, yarazwi nabi, yari afite reputation mbi, kuko avuga ko yatwaraga iby'abandi, yahubuzaga n'ibindi nk'ibyo. Yari afite izina rwose ritanejeje.
ariko Kristo amuciyeho yifuza kubana nawe. Mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka igice cya 19 umurongo wa 5 n'uwa 6 ngo Yesu ahageze arararama aravuga ati Zakayo ururuka vuba kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Yururuka vuba amwakira anezerewe. Uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Nta kintu Imana ishaka, nta kintu Imana isonzeye k'umutima wawe. Irashaka ko yakuzura umutima wawe kuko narimvuze nubwo abantu baba baraguciriyeho iteka, irashaka kongera ukayikingurira. Dore ahagaze ku rugi rw'umutima arakomanga ngo umuntu niyumva agakingura azinjira iwe basangira. Uko yagiye kwa Zakayo, nshuti y'Imana, Zakayo atari umuntu wemewe, Zakayo afite izina ribi, Zakayo ataragira n'umwanya wo kwihana, ariko Kristo yifuje gucumbika kwa Zakayo. Ngururuka vuba kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Ese wanyemerera kuri uyu munsi wa kabiri ugatera indi ntambwe yo gukingurira Kristo umutima wawe? Arimo aravuga ngo uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Yawe iwawe avuga si ku gitanda cyiza, si ku ntebe nziza waba ufite muri salo, yewe si no mu nzu mbi wenda waba ubamo, kuko byose birashoboka. Ni mu mutima wawe. Arashaka kurara mu mutima wawe. Ese wakwemera ukamwakira unezerewe, uba utazongera kumwimura? Nta kindi kintu kimwimura, nta kindi kintu gituma tumanuka ku musozi w'Imana wera, ni ukutumvira. Ni icyaha. Uyu munsi arakomanga, uyu munsi arashaka kurara iwawe nk'uko yabivuze kwa Zakayo. Data yifuza ko utatandukanywa nawe ukundi, yifuza ko utazongera gutandukanywa nawe ukundi. Agize amahirwe arakubona, mbese arakugundira, yifuza ko utakongera gutandukanywa nawe ukundi. Gambira rero nawe wikemera akantu nubwo kaba gato. Narimvuze ngo nubwo kaba gato. Benshi nibamanuka kuri uyu musozi bamanuwe n'ikintu kinini, akantu gatoya Satani yinjijemo, gatoya yinjijemo gatuma umanuka kuri uyu musozi w'Imana wera. Turimo turavuga ngo ninde uzatura ku musozi wawe? Ninde uzaguma kuguma ni demere ni ukugumayo? Ninde uzaguma mu ihema ryawe? Ninde uzatura ku musozi wawe wera? Ni ugutura, nshuti z'Imana, si ukuhasura. Imana ntiyifuza kubana nawe bushyitsi, Imana ntiyifuza kubana nawe mu gihe cy'ibiterane, Imana ntiyifuza kubana nawe wazindukiye muri nibature, Imana ntiyifuza kubana nawe mu masengesho y'iminsi 40 cyangwa iminsi 3. Imana yifuza ko mugumana, ukaguma ku musozi wayo wera, mukabana ubudatandukanywa. Birakunda, nshuti y'Imana, umuntu akabana nayo arimo acuruza inyanya, umuntu akabana nayo arimo akanisha imodoka, umuntu akabana nayo ari mu gikoni atetse, umuntu akabana nayo ari mu birori byiza birabagirana, umuntu akabana nayo ari mu mibabaro ikomeye, umuntu akabana nayo ubudatandukanye. Ibyo bintu birakunda iyo uyu mutima tuyihaye, nayo ikawuhindura ubuturo. Nta mazu meza Imana ikeneye. Imana ntikeneye insengero z'ibitangaza. Ziriya nsengero z'ibitangaza zikenewe natwe kugira ngo twicare heza. Biradukwiriye rwose, turakicara heza, turakicara hanini, abantu bisanzuye, abantu baguwe neza, abantu bafite umwuka mwiza. Biriya bikwiriye abantu, ariko icyo Imana ishaka ni umutima wawe. Kandi ntirimo gucaho ikwirengagiza, irimo irakureba nk'uko yarebye Zakayo. Ngururuka vuba kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Kuri uyu munsi wa kabiri w'uru rugendo turimo, Imana irimo irakubwira ngo nkwiriye kurara iwawe. Ese wanyemerera ugakingura umutima wawe nkinjiramo ubutazahava? Kuko ibyagiye binsunika ari byinshi, ariko wanyemerera ibyo byansunikaga utumvira, ukagutereka hasi, ukaba muri aba bantu bagambirira bakavuga ngo uyu musozi wera sinzawumanukaho, sinzongera kuwuvaho. Ninde uzatura ku musozi wawe wera? Nawe ukavuga ngo nanjye ndimo mu bazawuturaho ubutavaho. Nk'uko nabivuze, inshuti z'Imana, abantu ntibavangwa muri presence y'Imana n'ibintu binini. Hari igihe kaba ari akantu gatoya k'umutego usa nk'aho ari mutoya wa Satani, ariko ufite ingaruka zikomeye. Igihe kimwe Satani yashatse kugira nabi Abisiraheli, yoshya umutima wa Dawidi. Mu ngoma za mbere, yewe no muri Samweli wa kabiri inkuru irimo, mu ngoma za mbere igice cya 21 mu murongo wa mbere, ngo bukeye Satani ahagurukira Abisiraheli. Mwumvise uko byagenze? Satani yahagurukiye Abisiraheli. Yahagurukiye Abisiraheli, ntafite imbaraga zo kubatera, ahubwo yoshya Dawidi kubara Abisiraheli. Yoshya Dawidi gukora ikintu gisa nk'icyoroheje, ariko Imana yari yaramubujije. Byagenze bite? Satani yahagurukiye Abisiraheli. Amaze guhagurukira Abisiraheli, abuza aho abaca, yoshya Dawidi gukora icyo yabujijwe n'Imana. Uko niko bigenda. Satani iyo aduhagurukiye akavuga ati Hortense nananiwe kumubasha, nabuze aho umuca, ndakubita hirya no hino, azoshya umutima wanjye kutumvira Imana ho gato. Karasa nk'aho ari akantu gatoya, kuko mu by'ukuri ibi bintu Dawidi yari agiye gukora biroroshye. Imana yaramubujije kubara Abisiraheli kugira ngo azakomeze kwizera ko Uwiteka ababereye ingabo, Uwiteka ari bubarwanirira, adakeneye kumenya umubare w'ingabo. Cyasaga nk'ikintu cyoroshye, ariko kugira ngo Satani ababashe, yoheje umutima wa Dawidi. Dawidi koko arababara, ababaze abakoze icya kintu gisa nk'aho ari gitoya, ariko cyitwa kutumvira Imana.
kutumvira Imana ni icyaha. Kutumvira Imana bifite ingaruka. Tekereza ikintu cyasohoye abakurambere bacu muri Edeni, cyasaba nk'ikintu cyoroheje, ariko kutumvira Imana bigira ingaruka zo kutumanura ku musozi w'Imana wera, zo gutuma tutaba mu buturo ngo tugumeyo, bigira ingaruka nyinshi cyane. Ahagurukiye Abisiraheli, abuza aho abaca, yoheje umutima wa Dawidi, nshuti y'Imana. Satani azaca mu bitekerezo byawe, azana akantu gato gasa nk'akoroheje, avuga ati werega, akubwira ati rega n'abandi barabikora, ati zirangaruka, ati biranugukabye. Nka kuriya yabwiye Adamu na Eva, yabwiye Eva ngo reka gupfa ntimuzapfa, ariko batandukanijwe n'Imana, barapfuye mu mwuka, bahise bapfa. Nshuti y'Imana, ako kantu Satani akuzanira ngo rega n'abandi barabikora, erega wanyerezaho gatoya, erega wabikoraho gatoya, erega n'abandi bagore niko babayeho, erega n'abandi bacuruzi niko babayeho, erega buriya n'abari abapasiteri barabikora. Satani azana mwene iryo jwi risa nk'iryoroheje kugira ngo abone uko agushobora. Ntiyari bushobora ubu bwoko bw'Imana. Bukeye Satani ahagurukira Abisiraheli kuko yabuze aho abaca, yoheje Dawidi gukora ibyo yabujijwe n'Imana. Niko azahora yishyura umutima wawe gukora ibyo wabujijwe n'Imana. Ariko ngambirira nshuti y'Imana, uvuge ngo mu bamanuka kuri umusozi w'Imana wera sindimo, mu bazaguma mu ihema ry'Imana ubutahavamo ni njyewe urimo. Umutima wanjye nguhaye Imana, Imana igiye kuziture muri njyewe, ntabwo nzongera kuva muri iyi presence. Iyi presence ngiye kuyirinda kuruta ibindi bintu byose. Kandi mbabwira nshuti y'Imana, umuntu wasogongeye ku munezero wo kubana n'Imana, uwawusogongeye yagombye kubirinda kuruta ibindi bintu byose, kuko twagiye tuba ahantu hatandukanye hari ibintu byiza kuri iyi si, ariko nta kintu kingana no kubana n'Imana. Nta kintu kingana n'iki kintu. Imana iguteza inzara n'inyota bituma utazongera kumanukayo ukundi. Ntube muri babandi basogongeye ku munezero ariko batigeze baguma, batigeze batura, barasogongeye bagenda bushyitsi bongera bagaruka. Ndakwinginze inshuti y'Imana, ntube muri abo ngabo. Ntube muri babandi bazamuka bongera bamanuka, akazamuka kongera akamanuka. Ahubwo tura. Nta kindi ukwiye gutura, nta kindi kandi kimanura umuntu ni ukutumvira, nubwo kaba ari gatoya kakumanura mu kubaho kw'Imana. Ukajya wumva ufite Imana ya kure, ukumva ntabwo mwegeranye, ugakumbura bwa busabane wigeze kugira ukumva urabubuze. Nubwo Imana tutayumva mu marangamutima, ariko iyo umuntu yageranye nayo arabimenye. Imana ikugire neza. Wibuke ko ibinezaneza by'Imana ari ukubana n'abantu. Muri Zaburi ya 34 umurongo wa 8 haravuga ngo marayika w'Uwiteka abambisha amahema yo kugota abamwubaha akabakiza. Marayika w'Uwiteka abambisha amahema. Murabyibuka ko mu isezerano rya kera bivuze marayika w'Uwiteka aba ari Kristo. Marayika w'Uwiteka abambisha amahema yo kugota abamwubaha akabakiza. Muri Bibiliya ijambo ry'Imana avuga ngo marayika w'Uwiteka ashinga, cyangwa se marayika w'Uhoraho ashinga ibirindiro, abishinga ahazengurutse abubaha Uhoraho akabakiza. Gushinga ibirindiro ndibaza ko mubizi ni uguhagarara ahantu ubutazahava. Rero marayika w'Uwiteka ashinga ibirindiro. Imana ntiyifuza kugusiga, Imana yifuza kubana nawe iteka, yifuza kugumana nawe. Yashinze ibirindiro, yifuza gushinga ibirindiro mu buzima bwawe. Bamwe Imana yashinze ibirindiro mu buzima bwabo ntibagitandukanywa nayo, babanye nayo. Ndakwifuriza kuba muri aba ngabo. Ngo marayika w'Uwiteka ashinga ibirindiro, kandi nta bishinga habonetse hose, abishinga ahazengurutse abubaha Uhoraho, hanyuma yarangiza akabakiza. Nihe Imana nayo ishinga ibirindiro ubutazahava. Nihe Imana nayo ihagarara ikavuga ati aha sindi buhave. Batubwiye ngo nahazengurutse, ngo ashinga ibirindiro, abishinga ahazengurutse abubaha Uhoraho. Iyi ni privilege, aya ni amahirwe twagize. Uwiteka ntiyifuza gutandukanywa n'abamwubaha. Ugiye kubikoraho iki nshuti yanjye? Ndagira ngo wongere usuzume ubuzima bwawe muri iki gitondo, uvuge ngo ariko Mana, ibi bintu nashutsweho gatoya bimvana ku musozi wawe wera, sinahahinduye ubuturo, mpasura bushyitsi kuko ndihana, ejo nkongera ngasubira ku byo nihana. None uyu munsi ndagusaba imbaraga zo kutazongera kumanuka mu buturo bwawe. Ndifuza kuba muri aba bantu ushingaho ibirindiro, aba bantu uzengurutse amahema yawe, aba bantu bakubaha. Ndifuza kuba muri aba ngabo. Ndakubwiza ukuri, ukawereraza kubigukorera. Ibi ni ibintu bidafite igiciro, ibi ni ibintu bidafite ikiguzi, ibi ni ibintu utabona icyo ubinganya. Bigundire, bikomereho, kuko nakubwiye nubwo abantu baba baraguciriyeho iteka, nubwo nawe waba wararyiciyeho, icyifuzo cy'Imana kiracyari gutura mu mutima wawe. Uko yageze imbere y'urugo rwa Zakayo akazamura amaso, Kristo akamureba, yarambwiye ngo Zakayo, uyu munsi nkwiriye kurara iwawe.
niko nubwo waba warageze kure hangana iki, Imana ni icyifuzo cyayo ari uko wakongera ukakingura umutima wawe. Rekera kwiciraho iteka, rekera kumva ibibi wavuzweho n'abantu, uvuga ngo nginguye umutima wanjye kandi ashaka kuhatura ubutazahava, maze uharanire kutagira ikintu na kimwe cyabyiga Imana mu buzima bwawe. Imana iguha umugisha. Reka dusenge. Data, mu izina rya Yesu turongeye kushimira ubuntu bwawe n'ineza yawe. Urakoze kutajya utureka. Izi mbabazi zawe zageze mu buzima bwa Zakayo, nizo mbabazi tugira igitondo n'umugoroba. Hari ijwi ryawe rikivuga ngo ururuka vuba kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Hari ijwi ryawe rikivugana n'imitima y'abana bawe ribabwira ngo va mu byo urimo kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe, va mu byakurangaje ugaruke kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Reka ibi bintu nta nyungu bifite kuko nkwiriye kurara iwawe. Umutima wawe ukambera ubutura. Urakoze kubw'abahungu bawe n'abakobwa bawe bumvise ijwi ry'Umwuka Wera kandi bemeye gukingura. Ngaho bambika imbaraga, ngaho bakomeze, ngaho urwana n'ibibarwanya. Mwami, reka bumvise iri jambo bose babe muri aba bantu bazatura ku musozi w'Imana wera ubutazahama ukundi. Imana ibahe umugisha, bagire neza.